cyangwa wakwereka ni nyingiga y'igiti utanavuga ngo ni umurijo do ingiga nka kiriya giti kirarije mwagiye mugira makira undi konde bayatukuye amaso kwabuza amahoro mu ubu ntarwaye igiti Na aguza bateka mitwe. Uyu ni imitwe w'umukobwa. Didi didi. Didi ariko uyu mwana yateka imitwe. Didi. Ufite kibazo? Didi didi. Yes. Ufite kibazo? Ikara mu biza na mukuri imbere y'Imana. Papa Sava. Mubgeza kuri so mubgeza kuri. Iki? Ndapfuye. Uzizike? Hepfo we. Hepfo. Hepfo we. Hey! Yako nyakasani. Iyi iyi. Kai papa Sava, ta guri na kugiye ngo ni nkingiga y'igiti. Ahubwo maze ngo yabaye. Tikiti nta bintu wanyoye. Nta bintu wanyoye. Yewe. Nyoye. Guke. Wazanya amazi tugahumura. Nta amazi ndaya kure muri inzu ye. Ngiye ko navuze ko inzu ye ntazayisira. Nta nyoye. Nta kazi. Ahubwo tusava. Nta mayini tufite ngo ureho kuvuga ngo washakisha ukuntu bigiye. Ahamagara ahamagara telefone tumugira. Ukuntu byagenze? Wanyoye imiti? Nta nyoye. Iya. None se papa ngo mama ngo ko nazibura baro. Nimero ye sindayizi. Noneho. Yitwa telefone yo. None nsi ndo harimo pine. Harimo 2737 ndayihindura ariko tu. Aya. Arega. Eh? Ariko ndapfuye tu. Digi digi. Ndabumvira. Ni imiti wanyoye. Ni imiti. Arega. Nyine urumva na muganga banza ni imiti. Eh. Arega yo nanyoye. Ntabwo ari yo nyishe. Eh. Aho ubu ngubu nyishe burundu. Niyo nasize no kuri ntuza kuri borotire. Eh, epfuse. Wasiga gase ngo bikumare. Epfuri ya digi digi. Digi digi tuza tuza umbi wasize yimite pfiri nasize kuri borodi utakiwe na muganga ariko se digi digi kuri isiga na make twavuganye ngo iki mu gitondo twavuganye ngo iki nyene nitwavuganye yuko ku mugoroba tujame mu karande kuringaniza bya biti zo gucanga bya bitoke kugira bishe neza ndagapfa ntiyishye imana yarampaye yego None wisiga wisiga nguje My name is Atu I am Ruka Job I can wash your garden cook your children and also iron your husband Yes I did university 1977 and passed away Yes I am good don't worry I am very good don't worry Man hanyuma se fresh ndakubona hana heze Mana ngiye kuri mu nigari yato. Wese. Eba nanye nanye mu ndagenda shona mu baturage bajya hanga bose. Ndebe uko bimeze. Ko bihagaze. Kankureke wakintu. Eba ruracitse. Eh nabwo. Eba nanye reka ncishene mwana. Akageso kwa kuzigiza makono usige muhi. Narumushye. Yo. Shira kuma kusadisha. Genzo gutwara kandi zobaho neza. Merci. Lendi jusqu'à vendredi ni tendo uhinduye ni nkoko umushusho nawe ntuzo wubura. Inkene ya kuminura ukagira umuhinini hamutambutse mu bakonvoye hajya muri Centreville bashavuga turinjiriwe. Merci beaucoup. Aro. Ni kuri rebo. Mfite ikibazo gikomeye cyane. Bari kumvira ngo nataye umutwe none ndi kujya mumfasha kushaka. Ibice nshobora kuba na utayemo ni karuru magasyata. Gose mumfashe nibihembo birahari ndahita mbana ikarito ya gori rose rwose. Ah, kubura umujije muri minsi Rwanda wabyakiriye ute cyane cyane kuri n'igitsina gabo. Byarangoye cyane nanubu munsi biracyangora. Gusa ikintu navuga cyo abakobwa ni beza cyane gusa ikindi kintu nakongeraho biri kutugora cyane nk'abajije babagabo none ndebera nka kiriya gikobwa kibugeserasha ndebera ukuntu ayigama none ndebera kiguhobeye we ni izina ry'Imana wahita urwara paralyse nk'umustar turakwakiriye ku kibuga cy'indege bonjour ya ahubwo mvuga igifaransa mvuga icyongereza morning ngo muri moruge Ya, uzi cyongereza. Tubwire ukuntu waca mu cyuma cyo kwa muganga mu cyongereza. Ya, ukuntu waca mu cyuma cyo kwa muganga mu cyongereza. Ni to pass through the knife. Muri kumenya ndiho. Reka mpogoza abasore benshi bahora bandangamiye bifuza kunsaba. Dore nawe mu maso ndagapfura. Ndasa na bwiza bw'amashira budashirora nirongorwa.
dore amabere ni imitemeri abasore bayareba bagashiguka n'ikimero kandi nkirusha abanyirabyano rwose maze yatekeke n'isesu y'uburanga kuva ku mutwe kugera ku birenge ndi uwa mbere mpagaze bwuma ariko se nk'uwuhagize umusore umbona ntiyankikamo ubusazi cyangwa ubwirasi izo ntacyo ariko nisiko ntiremye imana ijya kumpanga rwose ntiyahubutse yangize ruhanga rutagira inkombe gahambirwa gakubwe n'umuro wambwa so kankomereye mbega uretse kuba mwamfasha mukanyingira imana mfite akageso k'ubusambanyi nukonesha mu bakirisitu rwose buri iyo ndebye muri korari nkareba muri korari nkareba bariya abakobwa bariya bamabuno bariya abakobwa b'ibiyobe bariya barimo bahimbaza burya njyewe ntabwo mba rwose mba nafashijwe nk'abandi ahubwo njyewe mba ndeba nkareba nka nk'igisambo cya mbere mu ntara y'amajyepfo n'umujyi wa Kigali nicyo wavuga kuri MTN Rwanda. MTN iri kutugora cyane yashyizeho bando za saa sita z'ijoro kandi nibwo tuba turi kuyikorera akazi saa sita z'ijoro kugeza saa cyenda none dusigaye turajya ku kazi tugasanga abantu bari kuri chat sha tukabura ukuntu twiba ikintu twasaba MTN ari amasaha niyimure yashyire mu masaha ya kare twikorera akazi natwe twiberaho neza bitabaye ibyo natwe turakazi ingamba waba wibambaza n'ukuri kw'imana ubwo bwaba ari n'ubushinzi ariko nyakubambwa w'inyabitanga niba ari inyabihanga ukabambanywa n'ibisambo nshaka icyo ariko mama Sava nk'ubushaka ndemba nkubaze ndashaka kubaza ikintu kimwe ubu ngubu uwebwira ko ikawa ryawe ifite ikawa zanjye zireze wibwira ko ushatse umuntu uzisoroma agiye namubura ugize ngo ukimarigari ugize ngo iki ndakubwiye ngo wibwira ko ari wowe musoromyi wenyine ushobora guhamagara rugaba guhamagara digi digi bakaza bakazisoroma marigari reka nkubwire uragize ngo ngwikango ngo zireze ngo ngo bazisoroma bakazanika ngo hanyuma zikuma nuko mvuzanye nuko jyemba afite ndimba haguruka hano ngo tugende mu ariho surangana basa nyine ariho surangana he we ndimba ngo tugende ariho surangana he uko maze iminsi nirwariye urabona ntakiri ndembe gutarwaye suri urabona ntarembye gutarwaye uri kuryara niko wa mugabo ko niko ni bibazo byakurenze byakugendekeye bite nimugoroba nasinze noneho nkorana nyiri byona mita mutegeka ngo niyongere amafaranga sana kwereka ni inyingiga y'igiti utanavuga ngo ni umurishyo do inyingiga nka kiriya giti kibariye wagiye mugira amakira ubundi ko ndeba yatukuye amaso kwabuze amahoro mu ubu ntarwaye igiti ntabwo uza bateka mitwe uyu ni imitwe wowe igiti ufite ikibazo igiti ufite ikibazo reka rero mubwize nawe kuri imbere y'imana papa Sava mubwiza kuri iki ndapfuye uzizi iki hepfo we hepfo hepfo we yago nyakasani kai papa Sava tabu ni nakubye ngo ni nkingiga y'igiti ntabwo mubaze ngo yabaye igiti nta bintu wanyoye nta bintu wanyoye nyoye guke wazanye amazi tugaha umuntu amazi ndayakuriye muri iyi nzu